kuririmba twumve n'ijambo kare w'umukozi
kugira ngo dutange haleluya hanyuma duhe si icyubahiro reka abantu bafashe duhe si icyubahiro reka dutange haleluya tuzamuye amaboko nk'ikimenyetso cyo guha Imana icyubahiro Bwana asifiwe. Atukuzwe. Ikatwongera duye situwe. Noneho narivuganyeho na mwarimu wayoboye hari minota ibiri yari isigaye cyangwa itatu. Yaravuze ko agiye kuyiduha ariko aha ngaha hariho kuza nk'abantu benshi rimwe na rimwe kabona. None reka duye situbahiro. Nari nsoje nyine iyo mvugo gushyira. Reka duye situwe rutangara rirazibi. Haleluya! Thank you.
Bwana sifiwe. Kwa gatano ku gisimenti yabafunguye mureke nako tuye dufungura hano. Siko bimeze? Glory mutamboke imana ibaho mugisha baduhindira imbeshatu. Tuze kwakira umushumba pastor imbere abagabo. Tugomba gukabya nabisi barakabya. Siko bimeze? Ubwiza bwo busore no kubukoresha. Karibu abakozi b'Imana reka tubongera amashimeshe baduhindira imbeshatu. Hallelujah.
Bwana sifiwe. Reka twese tuzamure ibiganza iteraniro ryose. Dushimye Imana kubw'uyu mugoroba. Reka turirimbe ngo ninjye mwungeri w'intama zanjye ndazizi nazo ziranzi. Mami yes. Mami Yesu. Niwe mungeri mwiza upfira intama ze mwami. Nijye mungeri mwiza. Nijye mungeri w'intama zanjye zizije ijyanjye. Nijye mungeri w'intama zanjye zizije ijyanjye. Hallelujah.
kuko natanze ubugingo ku gaso kundi inama zanjye kuko natanze ubugingo ku gaso kandi nazihaye ubugingo buhoraho kandi nazihaye ubugingo buhoraho. Ni Yesu birasa nkari Yesu uri kuvuga ngo ni nge mwungeri mwiza fira intama zanjye bana sifiwe ni nge mwungeri mwiza fira intama zanjye katuzamura ibiganza Teresa haleluya tuzamura ibiganza ku bwa Yesu. Hallelujah! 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 Ha! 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 Ushimwe mwami Yesu. Gundi namazanye kuko natanze ubugingo ku gaso. Gundi namazanye kuko natanze ubugingo ku gaso. Kandi nazihaye ubugingo buhoraho kandi nazihaye ubugingo buhoraho kandi namazanye kuko natanze ubugingo ku gaso kandi namazanye kuko natanze ubugingo ku gaso kandi nazihaye ubugingo buhoraho shaka ko turirimba ngo nemezanye n'umutima wanjye kuri umwami wacu umwami Yesu Mani shime. Yes. Emezanya n'umutima wanjye. Emezanya n'umutima wanjye. Come on.
imana n'iteraniro kuko ari ho nasaza. Bless you. Ubutura imana ibahe umugisha. Tuzamure ibiganza turimbana gutyo kuko ari ho nasaza. Thank you.